nziza gihugu cyacu buje misozi ibiyaga n'ibirunga mugiduhetse gahoranisha reka tukurate tukuvuge ibigwi wowe tubumbiye hamwe twese abanyarwanda uko watubyaye berwa sugira singizwe iteka horanga imana murage mwiza ibyo tugukesha ntibishyikirwa umuco dusangiye uraturanga ururimi rwacu rukaduhuza ubwenge umutima amaboko yacu ntibigukungahaze bikwiye nugutera imbere ubutitsa abakurambere b'intwari bitanze batizigama baraguhanga uva mu bukombe utsinda ubukoroni n'amatsi ibihugu byayo guja afurika yose ndonduraganje mu bwigenge tukomeye uko turi twese komeza imihigo rwanda dukunda twagurukiye kukwitangira w'amahoro asabe mu bagutuye wishyire wizane muri byose urangwe n'ishyaka utere imbere uhamye umubano n'amahanga yose maze ijambo ryawe riguhe ijambo